Вере. Вере. Wakoze cyane nkuko Baptiste ababwiye ikiganiro tugiye kuganira namwe kiravuga ku itegurwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi n'ishyirwamikorwa ryayo ndetse n'ihakana n'ipfobya ryayo. Njye rero ndabuze kwibanda cyane ku bijyanye n'uko Jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe. Mugenzi wanjye Charles ari buze kuvuga uko yashyizwe mu bikorwa, ariko cyane cyane nabigaragariza mu buhamya bukubiye mu gitabo yanditse, kuko ababwiye igitabo cyitwa Ninjiye Mututsi Warokotse cyangwa Ninjiye Mututsi wa Nyuma. Araza kubasobanura neza anababwire noneho n'ibijyanye na leta yise y'abatabazi. Ndavuga yiyise kuko bo bavuga ko ari leta y'abatabazi, ariko turabwira n'impamvu twatuvuga ko yise y'abatabazi kuko ntabwo yari igamije gutabara abanyarwanda bari bamerewe nabi. Njye rero ndibuze kwibanda cyane uburyo ingengabitekerezo ya Jenoside yacengejwe, kuko Jenoside yakorewe Abatutsi ntabwo yari gushoboka iyo hatabaho kubanza kuyicengeza mu baturage. Murayumva, nari mvuze ko itabasha gushoboka iyo hatabanza kubaho iki ingengabitekerezo ya Jenoside kuyicengeza mu baturage. Murayumva, kuko Jenoside iyo ari yo yose irategurwa, kuko nta Jenoside iba impanuka. Murayumva, nta Jenoside iba impanuka ngo uyu munsi abaturage bamwe babyuke bice bagenzi babo, oya, ahubwo habaho gutegura igice kizagira nabi cyangwa kizica bagenzi babo. Uko rero yateguwe nibyo ngiye kubabwira, ariko cyane cyane mpereye uko ingengabitekerezo ya Jenoside yacengejwe mu muryango nyarwanda. Uko nyakubahwa Minisitiri yabibabwiye, ubumwe bw'abanyarwanda bwasenywe n'abamisiyoneri bamwe mu bamisiyoneri ba Kiliziya Gatolika bafatanyije n'abakoloni b'Ababiligi. Ariko ntabwo ari ibyo gusa, abo twita abanyapolitike nabo bagiyeho nyuma y'uko u Rwanda rubona ubwigenge. Nabibutsa ko u Rwanda rwabonye ubwigenge, ninde wambwira igihe itariki y'ubwigenge bw'u Rwanda? U Rwanda rwabonye ubwigenge ryari? Tariki ya mbere 62. Mwakoze cyane. Aha rero niyo ndibuze kubereka na ba banyapolitiki bayoboye u Rwanda kuva rwabona ubwigenge, uburyo bakomeje kubiba ingengabitekerezo ya Jenoside mu baturage, babiba urwango, berekana ko Umututsi ari mubi agomba kwicwa, ndetse bashyiraho na gahunda yo guheza Umututsi mu buryo bwose. Nibyo ndibuze kugarukaho. Muri abo banyapolitike bacengeje ingengabitekerezo ya Jenoside, ndavuga kuri Kayibanda Gregoire, nubwo tekereza na nyakubahwa Minisitiri yamuvuzeho. Mvuge n'undi mugabo mibi navuga mu mateka y'u Rwanda wacengeje ivangura n'amacakubiri kageza kuri Jenoside, umujya mwumva na mwaramwumvise, bita Habyarimana Joseph Gitera. Mwigeze mwumva uwo mugabo? Naramwumvise. Ndaza kubereka uburyo uyu mugabo bitagarukiye gusa mu gihe cy'ubutegetsi bwa Kayibanda, ahubwo bisa no mu gihe cy'ubutegetsi bwa Habyarimana, kuko arakiriho, yakomeje kugira inama Habyarimana, ariko agamije kumwereka ko mu gihe cyose azemera ko Abatutsi bafatwa kimwe n'abandi banyarwanda bose, ubutegetsi bwe butazaramba, butazakomera. Ndaza kubereka. Bari abanyapolitike rero nari mbabwiye, harimo Kayibanda Gregoire, ndaza kugaruka wenda kuri bimwe bavuze, ariko biganisha kwerekana uburyo ingengabitekerezo ya Jenoside yacengejwe mu muryango nyarwanda. Kayibanda Gregoire, murabizi nk'uko twari tubivuze, niwe wabaye perezida wa mbere w'u Rwanda nyuma y'uko u Rwanda rubonye ubwigenge.
Kayibanda rero na mbere yuko aba perezida yari afite ishyaka rya politiki ryo bita Parmehutu. Ujya muryumva, mwaryumvise. Ni ishyaka rya politiki ryashinzwe ku itariki ya 9 ukwakira 59. Ariko mbere yaho na mbere yuko iryo shyaka rijya ku mugaragaro yari yarashyizeho icyo bita Mouvement Social Mouhutu cyangwa ishyirahamwe. Ibyo yakoraga byose byaganisha ku bwoko bw'abahutu, muraza kubibona. Kayibanda rero n'ishyaka rye rya Parmehutu bagize uruhare runini cyane mu gucamo ibice abanyarwanda. Ingero ndatanga ingero nkeya gusa, izindi mushaka mwarazumvise mwarazibwiwe, wenda n'izindi gutanga mu kuzisubiramo. Aho ngo 59 muri Nzeri ubwo yari yakoresheje inama y'abayoboke b'ishyaka rya Parmehutu, yavuze ko ishyaka rya Parmehutu ngo rireba inyungu z'abahutu bagandamijwe, ngo bagasuzugurwa, bagapyinagazwa na gatutsi bihaye igihugu. Avuga ko ngo tugomba kuba urumuri rwa rubanda nyamwinshi, ngo tugomba gusubiza igihugu bene cyo igihugu ni cy'abahutu. Mu mitekerereze no mu myumvire ya Kayibanda ntabwo yumvaga ko abanyarwanda bose bafite uburenganzira bumwe. We yavugaga ko igihugu ari cy'abahutu, abanyarwanda pito abatutsi nta burenganzira bafite kwitwa nk'abanyarwanda. Ibyo byo yavugaga byo yakoraga byari bigamije kwereka abaturage ko umututsi atari umuntu bagomba gufata nka mugenzi wabo. Ndaza kubera ku buryo byagiye bikomeza kuzageza noneho igihe umututsi yicwa, kandi noneho akicwa bivuzwemo n'uruhare n'abari abaturanyi be, abo basangiye bagahana inga, bagahana abageni, ariko bakabikora bitewe n'uko bacengejwemo ingengabitekerezo ya Jenoside. Kayibanda ntabwo agarukiye aho ngaho gusa, yakomeje kwerekana ko umututsi ari umunyamahanga, ndetse bigera n'aho Kayibanda ubwe avuga ko kugira ngo igihugu cy'u Rwanda ngo gitekane, ngo nuko habaho igice cyihariye cyaturwamo n'abatutsi, iki nikaba igice cyihariye giturwamo n'abahutu. Murangira uwo ni perezida wayoboye u Rwanda. Iyo niyo yari imyumvire ye, niyo yari imitekerereze ye. Kayibanda yarakomeje, amaze no kuba perezida politiki ye yashingiye ku ivangura n'amacakubiri kuva 62. Si ibyo gusa, ivangura n'amacakubiri byajyanaga no kwica abatutsi mu bihe bitandukanye. Ndabaha urugero rwa hasi akimara kuba perezida wa repubulika, aho mu 63 mu kwezi kwa 12 hirya no hino mu gihugu mu bice bitandukanye abatutsi barishwe. Guhera ku itariki ya 25 z'ukwa 12 63 baricwa. Ariko na mbere yaho guhera kuri 23 nk'abatutsi batuye mu gace ka Bugesera barishwe. Icyo gihe Kayibanda avuga ko ngo inyenzi zateye, iyo mwumva inyenzi arijye mujya mwumva iryo jambo, ariko ni izina bari barahaye umutwe w'abatutsi wavaga hanze ugamije kugaruka mu gihugu witwaje intwaro. Hanyuma abategetsi bariho babita ngo ni inyenzi. Harimo n'uburyo bwo gupfobya no kuminimiza cyangwa kukwambura umuntu abagize itsinda runaka, nkuko tubize kubibona. Ntabwo jenoside ishoboka hatabaye kubanza bambura umuntu abagize itsinda rizibasirwa rikicwa. Turaza kwibona kuko abatutsi bagiye bitwa amazina menshi, kubita inyenzi, abashondori, inzoka n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Icyari kigamijwe kugira ngo bereke ko umututsi atari umuntu, arutwa n'igikoko. Iyo bamugereranya nk'inzoka, niba ngo inzoka ni ikintu kibi, iyo ikubonye irakwica, irakuruma. Wowe icyo ukora mbere iyo umaze kuyibona, icyo ukora ni ukuyica. Iyo bavuga ngo umututsi n'inzoka, bakanguraga abaturage ngo nibahe nibabone umututsi ahite bamwica ko ari umwanzi, ari ikintu kibi cyane. Uwo ni Kayibanda. Nubwo ngo 63 kuri kwezi kwa 12 kwaba ukwezi kuri ku batutsi hirya no hino mu gihugu, kandi ibyo byakurikiye imeneshwa ry'abatutsi bari barahunze baramenyeshejwe mu gihugu guhera mu Gushyingo 59. Ndumva barabibabwiye ubu.
aho mu gushinga 59 abatutsi bamenyeshejwe baratwikirwa bamwe bahungira za Uganda abandi Burundi Congo Tanzania abaro bamaze kugerayo bashakishaga uburyo bagaruka mu gihugu ariko ubutegetsi bwariyo bukabangira bakoresheje uburyo bw'intwaro nibwo bagarutse ku itariki 21/12/63 baturutse mu Bugesera hanyuma ubutegetsi bwa Kayibanda bibonamo urwitwazo no kugira ngo bice abatutsi hirya no hino mu gihugu aho nza muri prefektura ya Gikongoro ninkoresha ijambo prefektura ni nito ya kera muranyumva prefektura nayigereranya na province y'iki gihe cyangwa intara y'iki gihe muranyumva icyo gihe rero 63 mu ntara reka nkoreshe inyito ikoreshwa iki gihe mu ntara cyane ubwo mu gace kitwaga Gikongoro abatutsi barishwe ku buryo ibitangazamakuru byo hanze byavuze ko ngo ibyabaye atari ubwicanyi busanzwe ngo ari jenoside muranyumva aho ni 63 si byo gusa Kayibanda muri uwo murongo w'ivangura n'amacakubiri yakomeje guheza abatutsi abatutsi bahezwa ku byiza by'igihugu nta mututsi wari wemereye kwiga muranyumva ubu tubona ko abanyarwanda bose abana b'abanyarwanda bafite amahirwe angana yo kwiga ntabwo ari ko byari bimeze mbere kuko mu gihe cy'ubutegetsi bwa Kayibanda hano guheza abatutsi ntibagira uburenganzira cyangwa amahirwe yo kwiga yo kubona akazi ndetse no kuba bajya mu gisirikare cyangwa no muri politiki niko byari bimeze birakomeza bigeze 73 mu kwezi kwa kabiri hirya no hino mu gihugu muranyumva alo muranyumva nari muze ngo bigeze ryari mu kwezi kwa kangahe kwa kabiri 73 guhera ku itariki 26 z'ukwezi kwa kabiri 73 hirya no hino mu gihugu mu mashuri za secondaire na kaminuza zari nkeya habaye icyo bita kwirukana abatutsi mu mashuri no mu kazi muranyumva bavuga ngo abatutsi ngo bamaze kuba benshi mu mashuri ngo bamaze kuba benshi mu kazi ariko bwari uburyo bwo kubica bakoresheje icyo nakwita kubabuza amahirwe yo kwiga no kuzavamo abantu bakomeye abatutsi barirukanwe mu mashuri hari n'abishwe ndetse icyo gihe mu kwezi kwa kabiri n'ukwa gatatu 73 bamwe bibaviramo guhunga bakomereza amashuri i Burundi abandi muri Congo n'ahandi hatandukanye icyo gihe Habyarimana wari perezida wa repubulika ya kabiri cyangwa wasimbuye Kayibanda yuriye kuri izo mvururu ku bihe by'imidugararo byari mu gihugu akorera ahirika Kayibanda ku butegetsi ubwo ahita aba perezida wa repubulika aho ni ku itariki 5/7 73 Habyarimana rero nawe amaze kuba perezida ntacyo yahinduye yaje avuga amahoro ubumwe amajyambere yari slogan y'indirimbo muranyumva yasimbuye nde Kayibanda nawe kugira ngo akosore ibyasize bibibwe n'abakoloni byo gutandukanya abanyarwanda yagendeye muri uwo murongo ndetse arawushimangira cyane muranyumva yashyizeho politiki y'ivangura noneho rishingiye ku bwoko n'akarere muranyumva iyo tuvuga ngo ni politiki y'ivangura n'amacakubiri ashingiye ku bwoko n'akarere ni ukuvuga ngo umwanzi n'ubundi umuntu wari wibasiwe mbere na mbere yari umututsi ariko wenda yagarukira aho ngaho kuko yatonesheje abo bavuka hamwe mu gace kaza Gisenyi ka Nduga pito ka Kiga iyo tuvuga igice cya Kiga ni cya gice cya za Ruhengeri cya za Ubune za Musanze za Rubavu za Nyabihu n'ibice bimwe byamaze bya za Gakenge na za Byumba abo nibo bantu bo yatonesheje abashyira ku ibere abandi banyarwanda igice cy'abandi banyarwanda bakomoka nko mu majyepfo aho bitaga za Nduga kuva no za Kamonyi za Muhanga za Huye za Nyanza za Nyamagabe abo bose bafite nk'abanyenduga ngo bose ngo ni ibyitso by'inyenzi b'abatutsi barameneshejwe barahungiye hanze Kayibanda rero nawe Peter Habyarimana nawe niko yakoze ikindi kintu kibi yakoze Habyarimana yashyizeho politiki yo bita politiki y'iringaniza nigeze mubumvaho
politiki yaringaniza mu buryo bwumvikana yitwa ngo politiki yaringaniza wakwiyumvisha ko ari uburyo kugira ngo abantu cyangwa politiki ihari ihe amahirwe angana abantu batandukanye ako hari ibigomba gushingirwaho ariko siko byari bimeze yarise politiki yaringaniza ashaka kugaragaza ko ngo abanyanduga n'abatutsi ngo baba babonye za favere mu gihe cy'ubutegetsi bwa mbere ndetse no ku gihe cy'ingoma ya cyami ngo birebe ikigamijwe no kugira ngo abakiga nabo babone ayo mahirwe ariyo mpamvu yavuze ngo mu mashuri muri kuri ya politiki yaringaniza hagomba kujya harebwa kuri pourcentage y'ubwoko kugira ngo babone uko bapinagaza abatutsi bari baravuze ko batutsi umubare wabo ari 14% muranyumva uriya mubare wabo ngo batutsi ni bake ni 14% yari politiki ya Byarimana na Kayibanda kugira ngo abatutsi sitini bakomeze gupinagazwa hati kuzigera hagaragara ko hari umubare munini ugomba kwemererwa haba mu mashuri mu kazi ndetse no mu gisirikare muri iyo politiki yaringaniza yasobanuraga ko abahutu bari bagize umubare munini wa 85% abatwa bakagira 1% murayumva ariko bwo byose byari bigamije guheza ibice bimwe by'abanyarwanda Habyarimana niko yakomeje abatutsi bari barahunze mu bice bitandukanye by'igihugu abari barahunze Uganda I Burundi Congo Tanzania biyambaje ndetse na HCR murayizi kugira ngo ibavuganire bari buryo bagaruka mu Rwanda Habyarimana arabyanga mu bushakashatsi twagiye dukora ahantu hatandukanye dufite ingero z'abanyarwanda b'abatutsi barahungiye hirya no hino mu gihugu iyo bagarukaga mu Rwanda ubutegetsi buriho bukabimenya barabafataga bakabafunga bakabaha igihe ntarengwa ko bave ku butaka bw'u Rwanda murayumva ingero nyinshi dufite zigaragaza nk'abatutsi barahungiye nka zabibwe muri Masisi kondisiyo bari barabahaye bavuga ngo niba ushaka kugaruka mu Rwanda ugomba kujya kuri ambasade y'u Rwanda hehe ikinshasa uvuye ibibwe nano hafi ya Goma ariko ikinshasa ari birometero birenga 300 na bingahe bakabasaba kujya ikinshasa kureba ambasade y'u Rwanda uriyo kugira ngo babahe agapapuro kabemera kuza mu Rwanda bwari buryo bw'amananiza banagira mu Rwanda bakabaha igihe ntarengwa ko bavuye ku butaka bw'u Rwanda abatutsi nabo barasigaye imbere mu gihugu mu Rwanda ntabwo bemeye kujya hanze wasohokaga hanze avuga ngo agiye kureba bene wabo ngo babinyenzi ngo nabo n'umugambanyi yagaruka mu gihugu bagahita bamugira nabi akamufunga no kumwica akabamwica niko byakomeje si ibyo gusa kubera iyo politiki y'ivangura n'amacakubiri navuze ko abo mu gace ka za Rugisenyi Ruhengeri hano za Rubavu za Nyabihu za Ngororero n'ahandi atandukanye niba bafite feza abandi mu tundi duce barahezwa nabo n'abahutu kimwe n'abatutsi barahezwa habaho ikijyanye no gukomeza kwibasira abaturage babafungira ubusa barabakenesha mu buryo butandukanye nibwo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 19 RPF inkotanyi yatangije urugamba rwo kubohora igihugu muranyumva urugamba rwo kubohora igihugu ntabwo rwari rugamije gusa kubohora igihugu ariko rwari rugamije kurenganura abanyarwanda b'ingeri zitandukanye muranyumva rwari rugamije kugira ute kurenganura abanyarwanda b'ingeri zitandukanye ari abahunze bimwe mu burenganzira bwo kugaruka imbere mu gihugu cyabo arari imbere mu gihugu bari bamerewe nabi badafite amahirwe angana nk'abandi banyarwanda ku itariki ya mbere ukwezi kwa 19 Habyarimana yafashe kiriya gitero cyo kubohora igihugu ku itariki ya mbere ukwezi kwa 19 nk'urwitwazo noneho rwo gutangira gutegura jenoside ku mugaragaro muranyumva mu bushakashatsi twagiye dukora hirya no hino mu gihugu ibimenyetso bifatika bitwereka ko itegurwa risesuye rya jenoside nibwo ingengabitekerezo yigisha kuva mbere ariko itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi ryahereye muri 1990 mu kwezi kwa 10 muranyumva mu itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi ndagira ngo muze gufatamo ibintu bine byaranze itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi
hari ibintu bine byaranze itegurwa rya jenoside akora abatutsi kugira ngo abaturage bitabire umugambi wa jenoside abaturage bitabire umugambi wa jenoside bagere aho bakora ibikorwa birutwa n'ibya kinyamaswa bacengejwemo ingengabitekerezo ku rundi rwego muranyumva habayeho gukoresha inama ibyo bitaga za mitingi abayobozi batandukanye reka mfate nk'urugero nkaba gitifu y'imirenge ba meya b'uturere ba gavana bagakoresha inama abaturage bababwira ko umwanzi yateye kandi uwo mwanzi ni umututsi muranyumva icyo babwiraga baturavuga ngo umwanzi wateye igihugu n'ibihumbi icyenda mu kwezi kwa cumi yaturutse uganda ni umututsi ariko afite ibyitso bene wabo bari hano imbere mu gihugu bityo bakabwira abaturage ko bagomba kuba maso kandi bagakangurira abaturage kurwanya no kwikiza umwanzi muranyumva umuturage rero iyo umubwiye ngo mugenzi wawe ni umwanzi ukamubwira ko uwo mwanzi nta kindi agamije ari ukwica abahutu bose ahereye ku bategetsi akaza kwica n'abaturage ubwo umuroze umwanganishije na mugenzi we babanaga neza ubwo inama zirakorwa hirya no hino dufite ingero nyinshi cyane zigaragaza inama zagiye zikorwa zikangurira abaturage kwanga no kwica abatutsi ibyo ntabwo byari bihagije kubera ko muri 1991 u rwanda rwemeye ko hajyaho amashyaka menshi ya politiki murayumva mu kwezi kwa gatandatu 1991 u rwanda rwemeye ko hajyaho amashyaka menshi nabwo ibyo byakwiye kubera igitutu cy'abanyamahanga cy'ibihugu by'abanyamahanga ni ukuvuga ngo habyarimana amaze gukora kudeta 1975 yashinze ishyaka rya mrnd mujya mwumva mrnd ryari ishyaka ryo habyarimana yashinze iryo shyaka ni ukuvuga ngo buri munyarwanda wese n'uwavutse yagomba kwibona muri iryo shyaka rya mrnd murayumva rero bigeze 1991 muri konsitisiyo y'u rwanda bemera ko amashyaka menshi ashyirwaho guhera rero icyo gihe 1991 amashyaka menshi amaze kujyaho havutseho ibitangazamakuru byinshi murayumva ibitangazamakuru bimwe bishamikiye ku mashyaka ya politiki nk'ishyaka ryari nk'ishyaka rya mrnd ryafite ibinyamakuru bitandukanye harimo interahamwe nyiramacibiri umurava n'ibindi bitandukanye hakabaho nk'ishyaka rya cdr rifite nk'ikinyamakuru zirikara n'ibindi bitandukanye buri shyaka rya politiki ryari rifite ikinyamakuru kirifasha kwamamaza imigabo n'imigambi yabo rero biriya binyamakuru ibyinshi byabaga bishamiye kuri mrnd byifashishijwe nk'iturufu cyangwa cano cyangwa turu yo kuruzamo ingengabitekerezo ya jenoside murayumva ndavuga ibinyamakuru nka bitatu gusa ndavuga bereka mvuge bine ikinyamakuru cya mbere ni kangura mujya mwumva ikinyamakuru cyo bita kangura kangura mujya mwumva kangura ni ikinyamakuru cyashinzwe mu kwezi kwa gatanu 1990 gitangizwa no bita hasani ngeze hasani ngeze avuka mu karere ka rubavu murayumva ariko guhera mu kwezi kwa 1990 cyakoreshejwe nka turu cyangwa cano yo gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside cyasohoraga inyandiko buri kwezi buri gihembwe aho amezi abiri gusa nyuma y'aho urugamba rwo kubera igihugu bitangiye mu kwezi kwa 1990 cyasohoye inyandiko yayo ya gatandatu muri iyo nyandiko ya gatandatu nimwo cyatangarije amategeko icumi y'abahutu mujya muri yumva ariyo amategeko icumi yatangajwe n'ikinyamakuru kangura 1990 aza avugurura ayo yaratangajwe na habyarimana joseph gitera murayumva waba ndi habyarimana joseph gitera nababwiye wari usizerana mubabwira ko bababwiye wari ukuriye ishyaka rya prosoma uyu habyarimana joseph gitera yari mubi cyane ku buryo no mu butegetsi bwajya bukurikiraho yagiye abagira inama ko muri 1976 yagiriye inama habyarimana reka mbasomere uko yamugiriye inama
wenda mwumve ububi bwa Habyarimana Joseph Gitera. Navuze ko Habyarimana amaze gufata ubutegetsi yakomeje kugendera mu murongo w'ivangura n'amacakubiri. Ku itariki ya 7/7/76 Habyarimana Joseph Gitera yandikiye Perezida Habyarimana Juvenal ibaruwa yise kwakunga Abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo Habyarimana amaze gufata ubutegetsi hashize imyaka 3 gusa, Gitera yari akiriho, noneho yandikira Habyarimana ibaruwa yise umugereka wo kunga Abanyarwanda. Mwumve amagambo yabwiye Perezida wari icyo gihe. Yagize ati ariko ajya kumwandikira Habyarimana ngo yari muri kwa kuzenguruka igice ibice by'igihugu, yagiye mu majyepfo aza guhura na Gitera. Amaze guhura na Gitera arumva se Gitera ubona u Rwanda rwanyu rwa ruti kubwa wumva hakorwa iki? Nibwo rero Gitera yandikira Habyarimana asa nkaho amugira inama. Umva uko yamugiriye, yamubwiye ati kunga Abanyarwanda ni umurimo ugoye kandi udashoboka. Wumve ngo kunga Abanyarwanda ni umurimo ugoye kandi udashoboka. Avuga ko ubumwe bw'Abanyarwanda bugoye kuko ngo igituma ngo umuhutu n'umututsi bari na kidashobora gucika. Murayumva? Iyo yari imitekerereze y'abanyapolitike ba kera. Aho kugira ngo atekereze uburyo hashyirwaho gahunda zibanisha neza Abanyarwanda muri rusange, we abwiye Perezida uriho ngo kunga Abahutu n'Abatutsi ngo ntibishoboka. Niko yavuze ngo igituma umuhutu n'umututsi ngo baryana ngo ntigishobora gucika. Noneho akomeza avuga ngo mwebwe n'u Rwanda, ubwo yari mabwira yamurimo agira inama Habyarimana ngo mwebwe n'u Rwanda mushaka guha indi sura, ntimushobora gusugira, gusagamba, guhunda ubugeri, umugome atari ku mugozi, umugome wacu atari ku ngoma, ntabwo bishoboka. Uyu Habyarimana Joseph Gitera yari yarize ubuvanganzo, yavugaga ibintu mu buryo udasobanukiwe neza n'ibyo avuga udashaka kubyumva. Iyo avuga ngo ntabwo ushobora ngo gutegeka ngo umugozi umugome atari ku mugozi, iyo avuga ngo umugome atari ku mugozi yavuga ngo umugome ni umututsi. Kugira ngo utegeke neza urambe ku butegetsi bwawe ni uko umututsi agomba kugandamizwa akajya ku kagozi akabuzwa uburenganzira mu buryo bwose. Niyo nama yamugiriye kandi Habyarimana yarayumvise ayigenderaho. Ikindi ngo umugomoke atari ku ngoma, umugomoke we yavugaga ngo ni b'Abahutu, Abahutu ba rubanda nyamwinshi ngo ni bo bagomba kugira ute kujya ku ngoma. Arakomeza akavuga ngo biramutse ibyo utabyubahirije ngo ntabwo ubutegetsi bwawe buzaramba. Aho ngaho yamugiriye inama 76. Ibi mbivuze impamvu mbivuze ni uko no mu kinyamakuru Kangura nimero ya 41 yasohotse 93 ibyo Gitera yagiye mu nama Habyarimana barabigaruye mu kinyamakuru Kangura. Ariko mwumve ikindi kintu kibi kigaragara muri iyo baruwa yandikiye Habyarimana Perezida nk'inama yamugiraga. Yarakomeje Gitera avuga ngo byaba ari umwanda ubunyamaswa ndetse byaba bidakwiye ubugiraneza bwa Repubulika yacu ubwo abaperezida bayo ababibanjirije baharanira bose amahoro n'ubumwe baramutse tugaruye umugome nkutsi mu Rwanda. Uwo ni nde? Ni Gitera mu ibaruwa yandikiye Habyarimana. Iyo baruwa irahari mugiye kuri Google mukandikamo Kangura nimero 41 mwahita mubona iyi baruwa. Muvuga ngo yagiraga Habyarimana ko mu byo agomba gukora adashobora atagomba kwemera ko umututsi agaruka mu gihugu cy'u Rwanda. Arakomeza avuga ngo uko mbikeka ngo umugome naramuka agaragaye mu Rwanda ngo azahanwe by'intangarugero. Murayumva? Ibi rero nsesengura iyi baruwa nibyo twagiye tubona mu bushakashatsi twagiye dukora. Ni ukuvuga ngo iyo umututsi agaruka mu gihugu uko nabibabwiye baramuhanaga by'intangarugero kuko ni inama yari yaragiriwe nayishyira mu bikorwa rwasanzwe afite nawe uwo mutima ndetse n'iyo migambi mibisha. Akomeza avuga ngo umututsi nagaruka ngo agomba kuzimwa ngo azamburwe ubwenegihugu. Murayumva? Ngo umututsi ngo azavumwe ngo azamburwe ubwenegihugu ndetse ngo n'amasambu ye ngo azahabwe ubutegetsi bwa leta. Niko byagiye biba.
bara tutse bara menashijwe nababwiye abaga barahunze ntabwo bari bemerwa mu gihugu ngo bagaruke ngo nibura bareba amasambu yabo bagaruke bavuge ngo ane n'amasambu yacu cyangwa n'umuvandimwe wasigaye imbere mu gihugu avuga ngo n'amasambu n'umuvandimwe wanjye ntabwo byari byemewe iyo rero ari politiki ariko ibyo ngibyo babyo bongera kubigarura nyuma y'urugamba rwo kubara igihugu berekana ko umututsi ari umugome ndaza kubereka n'ubundi uburyo itangazamakuru ryakoresheje gucengeza ingengabitekerezo ya jenoside bagaragaza ko umututsi ari umwanzi adakwiye kugaragara aho agaragara hose bakwiriye kumwica niko byagiye bigenda navuga rero ku kinyamakuru kangura nk'ikinyamakuru cyagize uruhare mu gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside yihamagarira abahutu kwanga no kwica abatutsi muri iyo nyandiko ya gatandatu yasohotse mu kuboza 1990 nari nakomejeho iyo nyandiko niyo igaragamo y'amategeko 10 y'abahutu yatangijwe na gitera nari nabivuzeho ariko nk'uko mubibona muri aya mategeko yasohowe muri iyo kangura umwanditsi w'ikiriya kinyamakuru yasabye ingeze we nko ku itegeko rya 8 muzambuke muzabibona muri gugu ko ku itegeko rya 9 aha rya 8 avuga ko nta muhutu ukwiye kugira imbabazi umututsi wagera ku itegeko rya 10 agasaba abahutu bose imbere mu gihugu no hanze y'igihugu kugira ngo bakwirakwize iyo ideoloji mu baturage benshi bumve ko umwanzi ari umututsi bagomba kumwanga ndetse no kumwica niko byagenze wagira ngo muri nimero ya kiriya kinyamakuru kangura nimero 2023 yasohotse muri 1991 ikinyamakuru kibutsaga abanyarwanda abahutu bavuga ngo mu bahutu mwe mugomba kwibuka ngo ibyo yakoreshejwe ngo intwaro zakoreshejwe ngo mu cyiswe revolusiyo 1959 iyo bavuga muri revolusiyo 1959 ni cya gihe abatutsi babirukanaga mu gihugu bakabamenesha bakoresheje kubatwikira no kubica 1990 rero bongeye babibutsa bya bihe bya 1959 bavuga ngo za ntwaro zakoreshejwe imipanga n'ibiki byose nibyo bigomba kongera kugira ute gukoreshwa ahubwo 1991 kandi ibintu byanditswe n'ikinyamakuru kangura kangura cyanditse inyandiko nyinshi cyane aho 1993 cyanditse inyandiko ivuga ngo ntabwo ingabo za leta zikwiriye kujya guhangana n'inkotanyi ku rugamba ngo basize umwanzi imbere mu gihugu murayumva iyo bavuga rero umwanzi yabaga bazi ko ari umututsi kugira ngo umwanzi abaturage babashe kumwumva neza ndetse n'abasirikare ku itariki enye z'ukwezi kwa 12/1991 murayumva tariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe kwa 12/1991 perezida Habyarimana ubwe yahamagaje hayi komandi ya gisirikare hariya mu ishuri rya kisite ni hariya mu mujyi wa kigali aho ngaho habaga ishuri ryo bita esemu ekore superiyeri militeri ahamagaza abasirikare bakuru arabicaza arababwira ngo tugomba kwiga uburyo bwo kunesha umwanzi kandi ngo tunesha umwanzi tugomba gusobanukirwa umwanzi uwo ari we murayumva ashyiraho komite ishinzwe gusobanura umwanzi uwo ari we iyo komite iryo tsinda ryari kuri nyine bagosora teoneste kolonel bagosora teoneste hanyuma nyuma n'abandi bamwinjirije kugira ngo basobanure ubundi umwanzi ni iki umwanzi yaneshwa ate itsinda ryakoze mu gihe kingana n'amezi 9 ku itariki 24 z'ukwezi kwa 9 1992 ubuyobozi bwa eta majoro y'ingabo murayumva busohora inyandiko isobanura umwanzi uwo ari we muzajya muri google mwandikemo ngo enemy bazahita bababwira umwanzi uko bari baramusobanuye definition de l'ennemi sibyo definition de l'ennemi kumva igifaransa mwandike muri google muvuga ngo definition de l'ennemi bazahita babahereza iriya nyandiko inyandiko ndimo mbabwira ni inyandiko zifashishijwe na ICTR mu kuburanisha bariya bose bagize uruhare muri jenoside haba mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ryayo iyo nyandiko yaje isobanura umwanzi uwo ari we bavuze ko umwanzi agizwe n'ibice bibiri icyo bise enemy principal et le partisan de l'ennemi iyo bavuga ngo enemy principal bavuga ko enemy principal ngo ari umututsi imbere mu gihugu ngo n'undi wo hanze ngo wanze kuva ku izima ngo utarigeze ngo asobanukirwa ngo na revolution 1959 uwo mwanzi niwe agomba kurwanywa akicwa
ubarusone mu buryo bwasobanuye umwanzi mu buryo bwa mbere ubwa kabiri le partisan de l'ennemi cyangwa umufana w'umwanzi niba ari bose barwanya ubutegetsi bwa Habyarimana ubwo harimo babandi bari muri ya mashaka ya za PSD barwanyaga ishaka rya MLND abo rero nabo bavuze nk'abanzi bavuga ko kuhera ubwo kubera ko abaturage bamaze gusobanukirwa umwanzi uwo ari we bagomba gushyira mu bikorwa hanyuma umwanzi akarwanywa akicwa murabyumva ibyo mbabwira ntabwo nibyo byatumye jenoside ishoboka ndetse igakoranwa ubukana kuko abaturage bigishijwe umwanzi baramusobanukirwa neza uwo ari we ibinyamakuru byari byinshi cyane hari n'ibindi bitangazamakuru nabyo byagiye binyuzwamo umugambi wo gucengeza jenoside hari n'ikinyamakuru cyo bitazirikana ikinyamakuru zirikana cyari gishamikiye ku ishyaka rya CDR murabyumva CDR ryari ishyaka ry'abahezanguni ni coalition de la defense de la republique bivuga ngo ni ishyaka ryaje rigaragaza ko rifatanyije na Habyari donc ko riri mu murongo umwe na MLND ariko bagakora ibyo MLND itagomba gukora tuvuge niba ari imyigaragambyo bakabikora bikitirirwa CDR kandi ari MLND iri kubikora kuko ishyaka rya CDR ryagize uruhare cyane cyane mu bwicanyi bwakorewe abatutsi ahantu hatandukanye no mu myigaragambyo yagiye iba imbere mu gihugu bagamije kugira ute gusabota cyangwa kubangamira amasezerano y'amahoro ya Arusha ibyo amasezerano y'amahoro ya Arusha ni ibintu mubyumvaho yego ntabwo ndibitindaho cyane ni ukuvuga ngo Habyarimana amaze kubona ko atangiye gutsindwa mu buryo bwa gisirikare yemeye ko habaho imishyikirano y'ibiganiro ibiganiro kugeza ubwo noneho 1992 byari bimaze kugera kuri y'imihera bumvikana n'uburyo hagomba kujyaho guverinoma de transition ariko hakazaba no kuvanga ingabo za APR ndetse n'ingabo za Habyarimana ibyo bintu rero barabirwanyije cyane aribo abangaba bari mu ishyaka rya CDR bakoze imyigaragambyo ku itariki kuva ku itariki 18 z'ukwezi kwa mbere 1993 bakora imyigaragambyo mu gihugu hose ndetse havamo no kwica abatutsi mu bice bitandukanye by'igihugu iryo ryari ryo ishyaka rya CDR ryashinze ikinyamakuru bitazirikana ikinyamakuru navugaga zirikana muri ubwo buryo cyitwa zirikana kuko urupapuro rwacyo rwa mbere mu nyandiko cyasohoye 1992 mu kwezi kwa cumi havuga ngo mwaba hutumwe mujye mwara muzirikana ubu bw'abatutsi murabyumva ni ikinyamakuru kiranditse ngo mwaba hutumwe mujye mwara muzirikana ubu bw'abatutsi ibyo bari bagamije ni iki ko ari gucengeza mu baturage b'abahutu kubera ko umwanzi ari umututsi agomba kwishwa atagomba kugirirwa imbabazi si ibyo binyamakuru gusa na radiyo rwanda yari radiyo y'igihugu nayo yarakoreshejwe mu kubiba ingengabitekerezo ya jenoside ku itariki eshatu z'ukwezi kwa gatatu 1992 radiyo rwanda yatambukije ikiganiro ryari nk'itangazo rivuga ko ngo abatutsi bari mu ishyaka rya APR ngo bafite umugambi wo kwica abategetsi bakuru banarondora n'amazina yabo ku itariki ya kane byatumye ubwicanyi butangira hano mu karere ka bugesera bibasira abatutsi barabica pe guhera ku itariki ya kane n'iya gatanu kugeza kuri 12 abatutsi bo mu karere ka bugesera baricwa hano za rurindo aho bitaga muri komine mbogo abatutsi bishwa guhera ku itariki ya gatatu kugeza ku ya karindwi baricwa biturutse kuki ku itangazo ryanyuze kuri radiyo rihamagarira abaturage guhaguruka bakaba amaso bakikiza umwanzi w'umututsi ubwo ni uburyo bwakoreshejwe mu kubiba ingengabitekerezo no kwicengeza mu baturage hanashyizwemo indi radiyo bita RTLM mujya murumva RTLM mujya murumva yari radiyo nayo y'integongo z'abahutu ariko yo yakoze bibi cyane ku buryo nk'abanyamakuru b'iyo radiyo barimo bakantamo bo bavuga ngo inkotanyi ngo zifite izo muri kugira ngo bandure abatutsi ubumuntu berekane ko abatutsi ari ibikoko bageze bakoresha ibitangazamakuru ngo ziriya nkotanyi zateye niyo bwo ari abantu basanzwe ni ibikoko bafite n'imirizo bafite ngo amatwi maremare murabyumva ibyo bikorwa n'iki n'amaradiyo n'ibitangazamakuru ariko ukora ukuntu kugira ngo bumvishe abaturage ko ntabwo ugomba kugira ute gushyigikira FPR inkotanyi bavuga ko ari ibikoko ari babi ari inyamaswa
murumva niko byagenze rero mu gutegura genocide ntabwo ingengabitekerezo kwicengeza amaturage byabihagije banashizeho uburyo bwo gutoza urubyiruko rungane namwe murumva babatoza ibya gisirikare bitandukanye n'ibyo mwe mutekereza kuko mu kubatoza ibya gisirikare bahabwaga n'amasomo yo gutangura amasomo yo gukunda igihugu murumva ubutumwa turabigisha uburyo bwo gukunda igihugu gukunda bagenzi banyu turwanya ivangura turwanya amacakubiri turwanya ibintu byose byakoze kudusha mu ico ry'abanyarwanda izo nizo nyigisho mbonera duhabwa nk'abanyarwanda kugira ngo zidufashe kubana neza no kubaka igihugu cyacu ariko ngo inyigisho bahabwaga zabereka ko umututsi turimo turakwigisha uburyo bakoresha imbunda bakoresha grenade impamvu yo kuyikoresha kubikoresha ni ukugira ngo numara kubitozwa uzasubire aho mu karere ukomokamo ujye kubishyira mu bikorwa murayumva niyo mpamvu hashyizwe imitwe itandukanye ndababwira ku mitwe igera kuri enye yashinzwe igahabwa imyitozo ya gisirikare ndetse igahabwa n'imbunda kugira ngo bazifashishe yanifashishijwe mu gushyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi umutwe wa mbere ni interahamwe mujya mwumva interahamwe ubundi interahamwe ryari ijambo ryari umutwe ukubiyemo urubyiruko rw'umushaka rya emerende murayumva urubyiruko rw'umushaka rya emerende rwari rwibumbiye mu mutwe bita interahamwe ariko uriya mutwe waje gukoreshwa ibintu bibi cyane bahabwa imyitozo ya gisirikare bahabwa imbunda bahabwa inyigisho zibangisha ab'ubwoko bw'abatutsi nibareke ko bagomba kwicwa mu bushakashatsi twagiye dukora hirya no hino mu gihugu mu bihamya twagiye duhabwa n'abagize uruhare muri jenoside babaga mu mutwe w'interahamwe iyo bamara guhabwa ziriya nyigisho zo kubangisha abatutsi iyo bagiraga aho batuye aho bari batuye baragenda bakongera bagatoza urundi rubyiruko rwasigaye mu turere bakomokamo nabo bakanabigisha za nyigisho mbi bahawe kugira ngo bakomeze gucengeza ingengabitekerezo n'urwango mu baturage basigaye uwo ni umutwe w'interahamwe nk'ishyaka rya sederi nazo naryo ryashyizeho umutwe bita impuzamugambi za sederi mwese muzumvaho impuzamugambi za sederi mwazumvise ni bamwe wenda bakeya ni ukuvuga ngo urubyiruko rwo mu ishyaka rya sederi narwo rwiswe impuzamugambi za sederi bahabwa imyitozo ndetse bahabwa n'imbunda abo bose mbabwiye nk'umutwe w'interahamwe watangiye gukora ku mugaragaro batojwe mu buryo bweruye guhera mirongo icyenda na kabiri mirongo icyenda na rimwe umutwe wagiyeho ariko imyitozo ya gisirikare ahantu henshi angenerali batangiye guhabwa imyitozo ya gisirikare mirongo icyenda na kabiri barigishwa bamwe bakigishwa ibyo kumanukira ku migozi ibyo kwica abantu ukoresheje ibyuma za bayoneti n'ibindi bitandukanye kandi bakigisha uburyo bwo guca abantu benshi mu gihe gitoya gishoboka bashyizeho n'indi mitwe nayo yunganira interahamwe ariko buri gace kagenda kanyita amazina yabo sibyo ndaba urugero hano urabona uri kujya za kamonyi ku rubyiruko wenda rubana mu rwanda uri kujya no za kamonyi ano hirya ya kigali hari umutwe bita jepe no za ruyenzi uwo mutwe wo bita jepe ni umutwe washinzwe na kamena karaveri muri mirongo icyenda na kabiri yari antreprenera ko ari umuyoboke ukomeye w'ishyaka rya merende nabo bahabwa imyitozo wagera ari amuhanga hari umutwe bita bataye ndiza nawe washinzwe neza mirongo icyenda na gatatu wajya hano mu majyaruguru hari umutwe bita turi hose umutwe wa turi hose nawe washinzwe mirongo icyenda na kabiri ariko noneho umwihariko w'umutwe wa turi hose ni uko hagomba kujyamo abahutu b'umwimerere murayumva muri bakitema bagomba gutoranya bakareba abahutu batavangiye badafite inkomoko ku batutsi niyo bajyaga muri uwo mutwe bita turi hose hakaba n'undi mutwe bita amahindure nawe washinzwe nyuma y'itariki z'ukwezi kwa munani tariki umunani z'ukwa kabiri mirongo icyenda na gatatu ushingirwa hariya mu karere ka Musanze aho bita za Busogo ni hano dondi mudahita kure kandi ni aho ngaho nimujya ku masha muzahanyura bazahabereka aha ngaha umutwe bita amahindure
uriya mutwe rero wagize umwari ukomeye cyane mu ishwa ry'abatutsi mu bice bitandukanye ariko no muri 1994 hari undi mitwe nyinshi cyane umutwe bita Virunga Force umutwe bita Bataille Simba n'indi mitwe itandukanye ubwo n'urubyiruko rwaho imyitozo gisirikare bahabwa za nyigisho mbi kugira ngo bazifashishwe mu kwica abatutsi kandi uko niko byagenze haba mu bihe bitandukanye ndetse muri 1994 agira ngo bya bihagije abaturage nabo basanzwe bajye baha imyitozo hari imyitozo yo bajye baha abaturage ya gisirikare iminsi 15 abayirangije ati twa kenzi aho ni hambere hano ku munda aho ngaha hari umutwe wa 20 aba 20 niba ngo bizi iminsi 20 imyitozo ya gisirikare basoje imyitozo ya 20 abandi bizi iminsi 15 akabita ba kenzi babaga babigishije uburyo batera grenade uburyo barasa ubwo bakaba babonye ubumenyi bw'ibanze kugira ngo bazabwifashishe mu kwica abatutsi niko byakomeje abaturage nabo bahawe imyitozo ya gisirikare bahabwa n'imbunda ababurugumesire nivuga burugumesire n'abagereranya nka ba meya b'uturere b'iki gihe nibo bakoranaga n'abayobozi b'ingabo b'ahantu mu gutanga imbunda ndetse no gutoza urwo rubyiruko n'abaturage imyitozo ya gisirikare ikindi cyakozwe habaho gukora lisite y'abatutsi bagomba kwicwa murayumva icya mbere navuze mu itegurwa rya jenoside habayeho gushishikariza kwanga no kwica abatutsi binyuze mu nama no mu bitangazamakuru icyo ni icya mbere si byo icya kabiri navuze mu gushaho imitwe itwara gisirikare no kuyiha intwaro icyo ni icya kabiri kiranga itegurwa rya jenoside icya gatatu hariho gukora lisite y'abatutsi bagomba kwicwa murayumva bivuze bingahe icya mbere ni ikihe navuze gushishikariza kwanga no kwica abatutsi binyuze mu nama zakoreshwaga ndetse no mu itangazamakuru natanze ingero n'inama zakoreshwaga wenda inama ntabwo natanze ingero nyinshi ariko mujya mwumva uwo bita Leon Mugesera mujya mwumva Leon Mugesera Leon Mugesera yari umunyapolitiki yari na visi perezida w'MLND mu muhoza perefegitura ya Gisenyi ubu ni muri kino gice cya za Rubavu na kariya gace kose ka za Nyabihu na za Ngororero rero ku itariki 22 n'ebyiri z'ukwezi kwa 19 na kabiri yakoresheje inama ya za Ngororero aho bita ku Kabanya nibwo mujya mwumva amagambo yavuze ngo ashishikariza abaturage cyangwa urwashaka rwa MLND n'abandi bose kwikiza umwanzi kandi bakabikora umututsi ngagasubira ngo yewe muri abisiniya nganyuze muri nyabarongo murayumva ubu ni Leon Mugesera ndetse niyo nama ya 2022 yari yabanjirijwe n'indi nama yari yakoreshejwe na Bagosora ni hariya za Gisenyi mu kigo cya gisirikare cyo bita cya Butotori muri iyo nama 2021 z'ukwezi kwa 19/1992 Bagosora ubwe yavuze ko ngo nta mpamvu yo gukomeza guhora bumva ko umututsi agomba kugaruka agomba gushyigikirwa agomba kugaruka mu gihugu ahubwo ko bagomba kubwira abaturage bose bakikiza umwanzi hakiri kare nibwo rero Mugesera umunsi wakurikiyeho ugiye rero ukabaya avuga ayo magambo avuga ko umututsi agomba kwicwa akanyuzwa inzira yo gusamo anyujijwe muri nyabarongo murayumva ubwo ni uburyo bwakoreshejwe bwo gushishikariza kwanga no kwica abatutsi binyuze mu nama n'itangazamakuru navuze ikinyamakuru cya kangura vuga ikinyamakuru cya zirikana vuga vuga radiyo rwanda vuga na RTLM hari indi binyamakuru bitandukanye ntabashije kuvuga ikindi navuze ni gushyira umutwe utwara gisirikare hari umutwe w'umuterahamwe impuzamugambi za CDR umutwe bita Mahindure turi hose Bataille Simba abajepe n'indi myinshi cyane iyo mitwe yose yashinzwe muri 1993 mbere ko jenoside ishyirwa mu bikorwa ikindi navuze cyateguye kiranga itegurwa rya jenoside ni ugukora lisite abatutsi bagomba kwicwa iriya lisite niyo yatangiye gukorwa guhera ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 19 mujya mwumva hano hariya muri kigali ku itariki ya 4/5 abasirikare barashe amasasu menshi mu mujyi mu rwego rw'ikinamico kugira ngo bavuge ngo inkotanyi ngo zageze muri kigali ngo ndetse zamaze kwinjira mu mujyi ariko bagamije ngo bafite abatutsi batandukanye babita ibyitso by'inkotanyi niho batangiye gutoragura abatutsi hirya no hino barabafunga bamwe bajya kwicirwa
muri za gereza abandi kuri za kasho za komine tuvuga ngo abantu bafunzwe akajyanwa kuri stade ya Nyamirambo mwumva stade ya Nyamirambo atutse benshi bari mu mujyi wa Kigali barabafashe ku tariki ya 25 bagera kuri stade ya Nyamirambo bagezeyo kubera inzara n'inyota biki bakazana amazi yuzuye imyanda bakashyira mu boti kizo boti mwambaye cyangwa inkweto mbi akarimo bakanywa amazi bakoresheje izo boti urumva abandi bagwa muri gereza barabica kuva rero icyo gihe ku itariki ya 25 ukwezi kwa 19 bagiye bakora urutonde rw'abatutsi batuye mu makaritsiye atandukanye urwo rutonde rwagiye ruba updated kugeza 1994 ku buryo jenoside ijya gushyirwa mu bikorwa bari baza nk'umututsi aherereye ikindi bakoze bashatse abasaza b'inararibonye kugira ngo kuko hari igihe cyageze abantu bakajya bashaka ibyangombwa byanditsweho umuhutu kugira ngo nk'uwabujijwe amahirwe yo kwiga niba abantu bafite irangamuntu zanditsweho umuhutu bazabashe kumwemerera ariko bari bazi yuko hari abatutsi babonye ibyo byangombwa mu buryo bwa fraud tabutaribwo rero bagiye bashaho nk'abasaza b'inararibonye kugira ngo bagende bacukumbure kanaka se gafite irangamuntu zanditsweho umuhutu kuko ni umuhutu bagakurikirana igisekuru cyawe basanga utari umuhutu bagahita bakwica kuko irangamuntu ni kimwe mu bikoresho byifashishijwe muri 1994 kuri za bariyeri kuko jenoside itangiye gushyirwa mu bikorwa mugenzi wanjye araza kubibabwira nivuga ngo bashyize za bariyeri hirya no hino mu gihugu rero kugira ngo ujye kuri bariyeri bagomba kwerekana icyangombwa kikuranga iyo basanga icyangombwa cyazanditsweho umututsi bahitaga kwica kuri bariyeri basanga cyangwa umuntu bakagushidikanyaho bagomba kumanza bashaka bakakwicaza ahantu bakareba umuntu usobanukiwe neza n'amateka yandi ukomoka kugira ngo bagenzure neza barebe ko umuntu ari umututsi yashatse icyangombwa cyanditswe abahutu ibyo ntibyaranze itegurwa rya jenoside ikindi cyaranze itegurwa rya jenoside ni ubwicanyi bwakorewe abatutsi mbere ya 1994 hagati y'ukwakira 1990 na 1994 mbere y'uko jenoside ishyirwa mu bikorwa abatutsi muri ibyo bice bitandukanye barishwe kandi muri inkumba hano aho ngaho hari majoro bitaga majoro muvunyi tarisisi niwe wayoboraga ingabo aho ngaho bari baramwise gafuni mwana mva dore muri kino kigo cya nkumba aha ngaha yari adipenze aha ngaha majoro muvunyi wabitaga gafuni uyu gafuni wo kumwita gafuni ni uko abatutsi bose yabaga yafashe murayumva yarabajyanaga akabasaba kwicukurira urabona ugiye kugera ku murenge wa Bugarama hano umurenge uri hafi aha ngaha hari icyobo abatutsi babajyanaga hariya nuko bakabasaba kwicukurira bamara kwicukurira noneho bakabashyiramo ari bazima bakabakubita udufuni cyangwa bakabatera bakabakubita amabuye bakabica mu cyacyo mu bicukuriye abaturage bo kubera gutinya muvunyi bamwita agafuni murayumva ngo kuko bakoraga nk'abatutsi muri kano gace hano za Kinigi hano hafi za Busogo bishwa benshi 1991 guhera mu kwezi kwa kabiri no mu myaka yakurikiyeho ku buryo nk'abatutsi bane mu Kinigi hano hafi wenda muzagira amahirwe muzahagera 94 yageze nta mututsi ugihari hari abatutsi bake bararokotse ubwo abo ngabo nabo nibo bahereyeho ariko abatutsi benshi bishwe mu kwezi kwa kabiri 1991 abandi bishwe mu kwezi kwa kabiri 1992 ni ukuvuga ngo aka gace abatutsi bo barashize 1994 abatutsi batuye muri kano gace ka nkumba aho ngaho yari komine kidaho na komine nkumba bo bishwe muri iyo myaka ya 1994 bizwi mu ruhare n'abasirikare n'abategetsi bari bahari ubwo ni bwo buryo rero ni ukuvuga ngo ikindi cyaranzwe itegurwa rya jenoside ni uko icyo abatutsi mu bice bitandukanye kugira ngo barebe reaction z'amahanga abatutsi barishwe hari mu karere ka Ngororero barishwa guhera ku itariki ya 10/11/1991 1991 mu kwezi kwa kabiri baricwa 1992 ndetse 1993 muri ya myigaragambyo nababwiye yakozwe n'abarwanashyaka ba CDF bafatanyije na MLND ngibyo ibyaranze itegurwa rya jenoside ikindi cyakozwe bashyizeho udutsiko twafatanyije n'imitwe ya gisirikare mu kugira ute mu gutanga imbunda ariko no kuba na nkadirema ya mitwe ya gisirikare ndavuga udutsiko dutatu gusa hari agatsiko ko bise amasasu ni abbreviation
uranyumva ni jambo rihimye rivuga ngo alliance de militaire agace par les actes sous-sinois des scénaristes ngo ni ishyirahamwe ry'abasirikare ngo bababajwe n'ibikorwa bibihora bigaruka by'abarunari iryo shyirahamwe ryashinzwe ku itariki 20 z'ukwezi kwa mbere 1993 ndetse banandikira n'inyandiko Habyarimana bamubwira ko ngo bashyizeho ishyirahamwe kandi ko intego yabo ari ukubiriza amasezerano ahoro ya Arusha ndetse no kwica umuntu wese ushaka kuva n'ubutegetsi bwa Habyarimana hari irindi tsinda ryagiyeho kandi gatsiko ko bita Escadron de la Mort Escadron de la Mort nivuga ngo ni itsinda rishinzwe kwica abantu bagenda bakareba abatutsi cyangwa babandi barwanya leta Habyarimana b'abahutu bakajya banyuza bakabica ku buryo ayo matsinda yakoze cyane mbere y'uko jenoside ishyirwa mu bikorwa aya matsinda yari menshi hari n'itsinda ryari rihuriyemo n'abasivili n'abasirikare ryo bita Mid de l'Alliance bivuga ngo ni abarinzi b'igihango batemeraga ko abatutsi bagaruka mu butegetsi bw'u Rwanda cyangwa haba gusaranganya ubutegetsi na FPR Inkotanyi muri make ibi byaranzwe itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi ku buryo jenoside yashyizwe mu bikorwa guhera ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 1994 ariko no mu ijoro rya 6 nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana abatutsi bo mu bice bitandukanye barishwe urubyiruko nk'abo bakunda kumubaza ese ngo iby'indege ya Habyarimana reka mbabwire uko byagenze n'icyo bakiganiro wenda bazabahanira inyandiko nivuga ngo Habyarimana nk'uko raporo zitandukanye zirimo raporo abacamanza b'abafaransa zagaragaje indege Habyarimana yarasiwe n'imbunda zari mu kigo cya gisirikare cya Kanombe kandi ikigo cyo kirinzwe n'abasirikare ba Habyarimana ku buryo raporo zitandukanye no raporo mutsinzi zagaragaje ko abarashe indege Habyarimana ari abasirikare b'intagondwa batashaka ko habaho gusaranganya ubutegetsi na RPF Inkotanyi Habyarimana nawe ntabwo yarashyigikiye ndetse n'uwo mugambi wo gusaranganya ubutegetsi ariko kubera igitutu cy'amahanga bamushyiragaho yarabyemeraga kandi atabyemeye aho nta n'umurengera aho ngaha yaje avuga ko ibyabaye ngo nibyo yasinyiye ngo ari chiffre de papier ngo ari ibintu bidafite agaciro ni ukuvuga rero babagosora bamaze kumva ko bazaba kuvanga ingabo hakabaho no kudemobiliza hera ku basirikare bakuze barwanyije ariya masezerano ya Arusha banashyiraho n'umugambi wo kwica Habyarimana nibwo rero ko kwica Habyarimana kuko ibyo byaranatangajwe na mbere n'ibinyamakuru bitandukanye ngo byagomba kujyanirana n'ibice by'abatutsi bose uko byagenze aribwo rero guhera ku itariki ya 6 bamaze kumwica indege imaze kuraswa aribwo kwica abatutsi byatangiye hirya no hino mu gihugu ko muri kigali guhera ku muri ejo itariki ya 6 hano za gisenyi ku itariki ya 6 nijoro batangiye kugira ute kwica abatutsi reka mbahe urugero rumwe mu nyandiko ye y'umutangabuhamya wanifashijwe na CTR ku buryo mu ijoro ryo ku ya 6 ukwezi kwa 1994 bamaze kubasa indege Habyarimana kugira ngo bumvikanishe ko indege yarashwe na FPR Inkotanyi muri gisirikare hari aho bita abasiginora cyangwa abaoperateri murayumva abo baoperateri ni abashinzwe kohereza amakuru no kwakira amakuru rero bahise bohereza amakuru kuri za radiyo cyangwa za manipak bayohereza ahantu hatandukanye bagaragaza bavuga ngo FPR Inkotanyi niyo yarashe indege ya Habyarimana ku bw'iyo mpamvu abasirikare mwese mutangire mwice abatutsi kuko Habyarimana yishwe na FPR Inkotanyi niko byagenze uwo mugambi abwira yitwa Mugenzi aracyahari yanifashije muri ICT arangije ubwo twarabonanye ariko no mu gitabo cyo yanditse kitwa l'agenda du génocide agenda du génocide agaragaza uburyo bahimbye bakagaragaza ko indege yarashwe na FPR Inkotanyi kugira ngo bagumure abaturage babereke ko Habyarimana umubyeyi wabo yishwe n'Inkotanyi bityo bibe intandaro yo kwica abatutsi bose mu gihugu niko byagenze rero ubuce gikurikiyeho mugenzi wanjye agiye kubabwira uko byagenze bikubiye mu gitabo cyo yanditse murakoze